Kasongo ye Mumbali nanga ubundi utandeshe ni wandiye ubyiki sombreze nasi ifone mani niyo yonyine twafashe mani nunyipenengezo mani se amasageze wakina bero saa 10 zigeze mwana kuri phone mu busiri mwana wahinze songegera wijya guhinga mani mu bishaka ako mani hari n'umuntu mbonye ikise hari umuntu mbonye mani mbonye ndi bose ya wakina kandi tumeze wakina hano bugorye ndaguha nyoko Yesu we sirayijyana Nenda gasito. Wezana ntaguhanyo ko bawita umva okay uratwara iyo ngiyo umvira uramve uramvira muri kampani nunzanira ibyo buswe oya nacyo nitujya do ntuzana urubanga naguhanyo rwose akira twumvira boss akira kagafone ako mfata agafoto fata na nyoko wowe ahubwo katurebe aka kari manga ni 180 tarya ngo finifi musanga uyu munsi turaryoshye ugabanya karindi wongeye reka kanje nkitabira reka kanje nkitabira kumvikana ari ngi na boss ninde uri boss ako nyene urabizi ko nana gafone mfite muri no minsi basi ndwaza basi nakuremeye sibyo niba ushaka kumva ko ku kwezi konye gukata nari ndabikora umva banza wumve katonze turebe ari hargiye ni yangigero nayihamagaye reka na bayitonze ahubwo iyi ni hargiye burangara zigeze kurangara iyi 40 iyi iryibiri noneho wangegera we 160 iyi ngiyi akatugiye ugasumbisha sibyo noneho nkanjye nka boss man umva banza kandi agwaye kumana umva turabaje amakati dukorana nk'abasa aka ngaka nje kugwa nka kuvaje sibyo uri muranamurika iramurika kandi azana bagorye ndagukumva manda gukora mushinga nunjagaraze mali Njimba cyangwa gukora n'abantu bari sinema uzana uburuba ndamwanyo sibyo cyangwa gusubira wanyu mu cyaro urumushaka gusubira kujya wigo imyumbati mani ujugunye mano ura muntu merutse kujya nahirira nka yaranyambuye hari abankuye wangiriye neza twari twarateguye bro twe twarafashe umwaka tugategura winjagaraza ari mani ubwonko bwanjye mani ntago rwo kwirwa ntekerezo bidafatika umushinga nk'uyu ubu ntago uri ndabyumva 40 120 amafaranga yakora wowe n'inzo ndayishyura okay uva rero ukuntu bigiye kugenda iyi phone nka boss akangaka nagiye kwa nkakinyire kazi none wakintu we urumva boss dore nabandi we humbura akakazi ndi muntu akakazi kugashyiramo discipline uzana ubugoryi baragwanya ko ntago wamara umwaka ukora akakazi nkamaze mu myaka 25 Yesu mwana man ntangigera nyongoza ngiyo nkucapuye boss dore ntundi ugenda gake kinabupfura sibyo cyadipemo igisore ako ntabwo cyadukanga mani wowe aka okay nta kivuga kinyere sibyo ugakinyereho indi mato tukajya mu nyuma sibyo reka ngiye tonze twumve byaye sibyo kuri kurira muri telefone bande nabajamo bari hirya ngaho bari harahirya hawo kini yanjye batayijyana pe kanze ni hambye ikiganza mishini y'inka kwangira barayijyanye abantu bigize ingegera sha Yesu Kristo. Rama yose. Ibisa basuza abandi man icyo kubasuza ni ikibazo inde basuza abandi basuza abandi wo nimwe ntago mbazi we telefone man nta telefone mfite ari ntunkore ku mutima man ndakora ku mugara w'intare nkagwanye ze telefone man ugeze imbere man business yacu man zana telefone mfite ako telefone ubayeho utowe na phone ibi ni biki
Afata gace gutano nika icyumweru gishize naravunitse kavunika cyane intuzo ubu nyine uri igisambo mu bigaragaza umva sikumvikana man ubu iyi ni imitwe no kugira ngo nyine man uduheze udupfushirize telefone man kandi tujagaraza nta telefone man imena umuntu agahanga wangu arayita teza imbere man business yacu ureke uburu banga twabutanze imihanda bana man bitutu izi street tuba duhagaze man hano ikintu tuba duhagaze nimuze mureka ariyo mu mbonana ubwo ndashaka cyakoza kambereke video murahita mwemera ko navunitse koko pesa phone yako wowe okay nacyo none ubwo nacyo nitumara kura video phone tuzagusubiza genda njye ko we ubundi wapagashaka pagashaka no sinakuganga ngo ndafata ko kuvugira nusubira wanyu gategera gusubira kurya kuri wa musheke cyo kwanyu ko nzamenya ko nditorosha ubundi akane ko kazimana ntago ibintu byose bisaba imbaraga ntago bisaba kurara ijoro kwigira ingegira mani aho ubikoranye isuku ahubwo ikibazo abakiriya se baravuga ariko umuntu abonye igiye no kurara kamwe akagwatiriza mani business rakomeje numbe nutambere imwe nzagukiza wenyine nakize nabi sawa nacyo noneho wowe nacyo tugenda gushaka umuntu sawa Huh? You're oh my god. Huh? You're 가봐이. What be this? Don't run!
To send or receive money globally. Agaswera. Receive money globally. Kasongo yeah. Mombali nanga. Kasongo mwana we. Songa libala. Oh yeah. Kasongo yeah. Mombali nanga. Блядь, я закричу. Stop the cap. Stop the cap right now. Stop the cap. No bullshit, bro. Wait for it. Wait for it. Блядь, я закричу. What be this? What be this? Rudiga. Amakuru Ni meza. iminsi myinshi. Ariko shana n'ubu uracyarakarara ngo bipi masa. Tuza neza nk'umunyeshuri. Izo mvugo z'imihanda nyine kuko dore duhuriye no mu mihanda. Ku mihanda yego ariko tuhuza nk'umunyeshuri uhuye na directeur watojwe ikinyabupfura. Master kugiye kungora. Aha reka twikomereze. Bimeze bite? Master none narigenje pe. Umva yuko nananiranye mu kigo. Abarananiranye ariko ako master ahangaha ntabwo ibyo ngibyo ari ibyangate. Buriya ejo bundi nanditse message nyandikiye umukobwa we twigana uriya nyine wa wundi nanjye kisegewe abakobwa bawe tufitanye gahunda ndabaza ariko nta nubwo ari na ngombwa ngo bamenye da. Namwandikiye message ariko numva uri kuntera ibikuta sha. Namwandikiye message irangije iyobera kuri phone ya mama. None ubu ngubu guhuza amaso akante ubu ndi kwibaza uri amaraseka ikigo. Iyo message se yaba yari iyo gusobanuza chemistry, biology cyangwa se mathematics? Master oya. Byari ibintu by'ibirave bya joteme n'imitima nk'igihumbi. None ukaba uri kwibaza ngo umuntu warimo araseka iki? Ariko narumiwe koko. Harya sha Rudiga. Karame. Ubushize mu gihembwe gishize wari wagize amanota ngahe sha? Master. Kugira ngo sinari nagerageze se. Nubwo umwanya wabaye ari ushaka kuntenguha n'ubundi nari nagerageza. Amanota wagize angahe? Amanota siyo nayakubwira. Umwanya wenda wo nawukubwira kuko nabaye wa 55 mu banyeshuri 60. Okay. 55 mu banyeshuri 60 ntago wumvishije se. Hanyuma amanota 25. None ukaba uri kwibaza ngo mama wawe araseka iki? Buriya rero ibyo bintu ugomba kubigabanya ugashyira imbaraga mu masomo. Siko bimeze? Buriya mama wawe rero ikintu arimo guseka nta kindi n'agahinda afite ni ukwihagararaho kugira ngo atarira mu maso yawe nawe ubundi utagira ngo ni ibyishimo. Urumva? Oya master aho nawe urakabije ndagase. Ngewe ntabwo nabihagazeho. Ntabwo nanjye mbahagazeho mpagaze hasi.
mama ntabwo yari ihagaze ahubwo yari ahagaze hasi. Ariko kuvuga ntunga intoki shaka. Ujya wibuka ko nubwo duhuriye imihanda ariko wibuka ko ndi directeur wawe. Ariko nanjye uzajya underactinga mu kigo ntabwo ari mu mihanda. Nayoboye benshi wowe sinzi. Umva rero ceceka rwose. Uzi ko buriya nzabwira mama wawe bakujyane kwa muganga barebe ko ahari kujya ubwonko hataba harimo ikindi kintu. Murabizi Master nawe murande. Umva rero uretse gato. Ikintu navugaga rero mama we yasekaga ni ukuntu abona ko mu ishuri byanze urumva ariko byagera ku mitoma ubwo byanze bikunze iyo message yayisomye ibintu birimo byose yabibonye yebonye ko ku mitoma wagira ngo wowe uyihanga kandi nyamara amasomo byaranze ugerageze ubikosore rwose. Nese Master ubwo ngiriye inama nayikugiriye ahubwo ariko ubundi wameze ubwoya ku bwonko nakubwiye ko ugomba kugabanya ibyo bintu by'ibiravu n'imitima n'ibiki ahubwo ukongera imbaraga hehe mu masomo. Ariko Master nawe uratuka gute nameze ubwoye nagira ngo ngukebure wumve kuko umeze nkaho wagira ngo ahari kujya ubwonko harimo ikindi kintu ntazi. Master udakomeza rekera sawa ubikosora ariko usungu nkawe wajya wicara neza yawe ariko yabinjiza karinda umbwira ubusa wigeze ubona hari iduka ricuruza ari ikintu ntabwo kumashanya ngaho igene ndi kuza ntabwo nareba ubuze no kumbaza impamvu nagitanditse jya kwa muganga barebe ko gifite ubwoba. hano ni abakobwa bene wambonyeho nakumva ni umuzima aratwandaritse yego mukoma ntawe neza rukwa yego mukoma nawe itonganya cha nakumiro gusa pe wabaye iki nize kuri Rebeka yashwandaritse yari yashwandaritse wese yicara ku muhanda mubashije impamvu uzi ko nambwiye arambwiye ngo gabanyirije we bigeze ubundi duka ricuruza rikintu yego Yesu mwana cyane nibyo ambwiye pe uko niko kubwira kambwiye rwose nakumiro ariko yari yashoshe mana yanjye utabonye ntago ari yewe dusigaye ari akumiro rwose yewe ngaho genda kumba nawe wacitse intege byagenze gute cyangwa mukobwa we sigaho ubwo uzi ikibazo duhuye nacyo duhuye n'umuntu wagira ngo mashi uzi ibintu akoze yewe adutwaye telefone adutwaye utuntu twacu muri make hari hakeya ngo adutware n'imyenda twe twambaye ariko reka mbabwire nibutse ko yibwiriye mugayene rero hariyo umuvuzi buriya ndaje nzamwijyana ndaje nigireyo ariko ibintu azamukorera bizaba ari amateka njye ndumva uwo muvuzi ariho ngiye kwerekera kuko birababaje rwose yewe reka mbabwire nimugende kubera yuko nacitse intege kubera utuntu twacu bajyanye nta kibazo